Nyakubahwa Perezida wa Sena, ba nyakubahwa ambasaderi n'abahagarariye imiryango mpuzamahanga mu Rwanda, bayobozi mu nzego zitandukanye, imiryango ifite abanyu kandi bacu bashyinguye kuri urwibutso rwa Rebero, ndabashuhuje mbifuriza gukomera. Iyi tariki ngarukamwaka ya 13 Mata ni umunsi ukomeye mu mateka y'igihugu cyacu, ajyanye n'urugamba rwo kubohora igihugu, guhagarika jenoside, kuyubaka ku Rwanda no gushimangira ubumwe bw'Abanyarwanda. Ni umunsi wahariwe guha umwihariko ibikorwa by'indakemwa bikomeye bya gitwari by'abanyapolitike banze gutatira igihango bari bafitanye n'u Rwanda, bitandukanya na leta ngome ya Juvenal Habyarimana n'abambari be bateguye umugambi wa jenoside yakorewe Abatutsi. Hari abashyinguye kuri urwibutso rwa Rebero rwashyiriweho kuba iwabo bazahora bibukirwaho, bagasurwa, bakazirikanwa, amateka yabo akavugwa, akigishwa, kugira ngo ibikorwa byabo bitazibagirana. Hari n'abashyizwe mu ntwari z'igihugu nka Gata Uwiringiyimana, Felicita Niyitegeka, Michel Rwagasana, abana bigaga Inyange n'abandi bibukirwa ku gicumbi cy'intwari z'igihugu. Ibi birerekana ko u Rwanda rufite politiki yo kwibuka izirikana ibyiciro byose byaranze jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo hibukwa bamwe ngo hibagirana abandi, nk'uko abanzi b'u Rwanda bahimba ibinyoma nk'ibyo bakabikwiza bikaba byayobya bato. Nta muntu n'umwe wakoze icyiza muri jenoside yakorewe Abatutsi wibagirana. Ni nayo mpamvu buri mwaka hakorwa ubushakashatsi ku babaye abarinzi b'igihango n'abashobora kuba bo muri iki gihe, bagahabwa umwanya wihariye n'ishimwe ribakwiye. Ni umwanya rero aka kanya wo gusubiza amaso inyuma tukareba ibyaranze uruhare rwa politike mbi mu gusenya u Rwanda, duha agaciro n'icyubahiro gikwiye abahutu b'abanyapolitike banze kuba imbata y'urwango, imbata y'irondabwoko, irondakarere n'ingengabitekerezo ya jenoside, bagaharanira ubunyarwanda n'impinduka zo kubaka u Rwanda rw'Abanyarwanda, aho kwemera u Rwanda rw'akazu ka Habyarimana n'abajenosideri bagenzi be. Mu bushakashatsi ku gipimo cy'ubumwe n'ubudaheranwa bwakozwe mu mwaka wa 2025, Abanyarwanda 93% bagaragaje ko amashyaka ya politiki by'umwihariko atatu, Aprosoma, Parimehutu na MRND, yagize uruhare mu gusenya ubumwe bw'Abanyarwanda. Byatumye muri iki kiganiro ngiye kwibanda ku butegetsi bwa Habyarimana na MRND bategetse u Rwanda kuva muri 1973 kugeza 1994, ariko tukanareba mu nshamake n'ubwayibanjirije bwa Parimehutu, kuko bwa ubutegetsi buteye kimwe burangwa na politike y'ikinyoma, itera bwoba no gutegura jenoside ku Batutsi. Habyarimana yakorewe kudeta Kayibanda, amuhirika ku butegetsi tariki ya 1 Nyakanga 1973, atangaza ko abikoreye impamvu ebyiri. Iya mbere ngo nuko yari yamenye ko Perezida Kayibanda yari yateguye umugambi wo kumwica, abimenya aramutanga kugira ngo aburizemo iryo yicwa. Yabitangaje mu ijambo rirerire yagejeje ku Banyarwanda rya porogaramu politike ye ku itariki ya 1 Kanama 1973. Yongera kubishimangira mu kiganiro kirekire yahaye umunyamakuru mu Birigi Etienne Ige, gitangazwa mu kinyamakuru cy'Iburayi cyitwaga Remarques Africaines nimero 457 cyo ku itariki 15 z'ukwa kabiri 1975, mu nyito ivuga ngo Le Renouveau du Rwanda, nko kuvuga ngo ukwiyuburura ku Rwanda. Ingingo ya kabiri Habyarimana yatangaje avuga ko yatumye akora kudeta niyo yerekana ibinyoma byamurangaga.
yatangaje ko afashe ubutegetsi kubera ko u Rwanda rwari rugeze aharindimuka, harimo itotezwa n'iyirukanwa ry'abatutsi mu mashuri no mu mirimo, mu cyo bise imvururu zo muri Gashyantare 1973. Nyamara ibyo bikorwa byo kwirukana abatutsi mu mashuri no mu mirimo byari biyobowe n'itsinda ryo ku rwego rw'igihugu na za perefegitura, byari bikuriwe n'umukuru w'ingabo na polisi ariwe Habyarimana. Icyo gihe yari minisitiri w'ingabo na polisi, niko yitwaga. Muri buri perefegitura wari ukuriye ibyo bikorwa byo kwirukana abatutsi mu mashuri no mu kazi yari umukuru w'ingabo muri polisi na polisi muri buri perefegitura wakurikizaga amabwiriza ya minisitiri we, ni ukuvuga minisitiri w'ingabo na polisi Juvenal Habyarimana. Ibi bikorwa by'urugomo n'ubwicanyi byibasiye abatutsi mu mwaka w'1973, Habyarimana na Kayibanda bari babifatanyije. Kuba yarabyitwaje agahirika Kayibanda ntibimuvanaho icyo cyaha. Habyarimana amaze gufata ubutegetsi yamenyesheje ko azarangwa n'intego eshatu: ubumwe, amahoro n'amajyambere, ndetse ashinze MRND tariki 5 Nyakanga 1975. Iyo ntego aba ariyo ayiha. Nyamara nubwo yabivuze atyo, siko yabishyize mu bikorwa, ahubwo yimitse ivangura n'ikandamiza ryibasira abatutsi n'itonesha rishingiye ku karere yavukagamo, nk'uko byakorwaga ku butegetsi bwa Kayibanda na Parimehutu. Ndafata ingero eshatu zijyanye n'uburenganzira bungana abaturage bose bagombye kugira ku gihugu basangiye: politike y'uburezi n'ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda b'abatutsi zamaze imyaka irenga 30 mu buhungiro. Kubirebana n'uburenganzira ku gihugu, Kayibanda na Habyarimana bagendeye kuri politike yavugaga ko igihugu ari icy'abahutu, abatutsi bakitwa abanyamahanga, bakitwa abanzi, bakitwa bagashakabuhake, bakitwa abanyamuke n'ibindi. Abo baperezida bombi bashyize imbere ideoloji bise iya rubanda nyamwinshi ishyirwa mu buzima bwose bw'igihugu, bagera naho bimika politike ya jenoside bitaga gutsemba. Tariki 2 Ukwakira 1961, Kayibanda yagejeje ijambo ku badepite ababwira ko leta igiyeho ari y'abahutu, yiyama abatutsi, abaha gasopo mu magambo akurikira ati: nsabye nkomeje abatutsi batari bumva demokarasi n'ingufu zayo kwizera ko leta y'agahutu izagira impuhwe, ariko impuhwe zihabwa uzishaka. Tariki 7 Kamena 1969, Perezida Kayibanda na Parimehutu batangaje manifeste nimero ya 4 ivuga ko Parimehutu igamije ishema rikwiriye igihugu, rirebera igihugu cya gahutu aho aturuka hose, wibohoye ku ngoyi y'ubuja. Murabyumva neza ko aba perezida bombi batigeraga na kuri shyaka na perezida waryo batigeraga bumva ko igihugu ari icy'abanyarwanda bose. Ba perefe n'abayobozi b'ibigo bahawe amabwiriza yo gukurikiza iyi politiki y'igihugu cy'abahutu. Urugero rumwe: raporo ya perefegitura ya Butare igaragaza inyandiko mvugo y'inama y'abakozi ba perefegitura yayobowe na Prefe François Sezirahiga ku itariki 26 Mutarama 1963, ifite amagambo agira ati: iyi nama niyo kuburira bamwe mu bakozi ba leta, cyane cyane abatutsi n'abahutu b'ibicucu bashukwa n'abatutsi bakaba bamaze gushinga bloke y'inzangano, naho mukuri ari bloke ishaka gusenya guverinoma. Igitangaza nuko abo ari abatutsi bari mu myanya ikomeye batagombaga kubamo, bagombaga kuba barakurikiye bene wabo ntibabe bakiri mu Rwanda iyo guverinoma ibishaka. Rero bamaze kwirara kuko batagifungwa nk'uko byari bisanzwe. Jean Baptiste Habyarimana akiri prefe: yewe sinkunda gufunga, ariko ni mu bishaka nzabibaha rwose. Hariho abatutsi bari mu Rwanda batagombaga kurubamo kuko ari abagome. Hari abari mu myanya batagombaga kuyibamo
kuko itabakwiye. Tariki 28 Mutarama 1964 ku isabukuru ya gatatu ya demokarasi, Perezida Kayibanda yakomeje ijambo rye agira ati: muzi ukuntu Parimehutu yaboneje inzira imwe yo kubohora Gahutu, kurenganura Gahutu. Intego ya Parimehutu ni ugukoresha ukuri, ariko Babirigi batwaraga, ariko Batutsi barunaraga. Gucyurira Abatutsi avuga ko barunara kwari ukubasesereza, abatoteza, ashingiye ko benshi muri bo bahoze ari abayoboke b'ishyaka rya Winari ryasabaga ubwigenge, bikarakaza abakoloni b'Ababirigi, bakarikuraho bagashyira Parimehutu ku butegetsi ishingiye ku irondabwoko. Muri jenoside, izi mvugo z'igihugu cy'Abahutu bagomba kunga ubumwe bagafatanya kurwana ku gihugu cyabo zarakoreshejwe cyane mu bukangurambaga bwa jenoside yo kwica Abatutsi. Nge kuri politiki yaranze uburezi, hateguwe inyigisho zigishwa abana, bakigishwa iyo ideoloji y'igihugu cy'Abahutu. Ikinyamakuru cya MDR Parimehutu cyitwaga Ijwi rya Demokarasi nimero 30 cyo muri Kanama 1962 cyanditse ibibazo n'ibisubizo abarimu bagomba kujya bigisha abana n'ababyeyi, hanyuma Abanyarwanda bakabifata nabo batyo. Ndafata muri bimwe muri byo. Ikibazo cya mbere ngo Parimehutu ni iki? Igisubizo: Parimehutu ni umutwe warenganuye Gahutu. Ikibazo: ariko se nta wakwishingira irindi shyaka ritari Parimehutu? Igisubizo: agira ngo yerekeze he Gahutu? Parimehutu irabibajije. Ikibazo: ese nk'ubwo umuparimehutu cyangwa umuparimehutukazi yakurikira agapariti gashya, ni ukuvuga agashyaka gashya? Igisubizo: nta muparimehutu ugaragurika. Parimehutu ni umutwe wakuye Gahutu ku ngoyi. Parimehutu ntirambirwa, Parimehutu ntigaragurika. Mu mwaka wa 1962 Parimehutu yasohoye itangazo ku burezi ryiyamaga abarimu ku bijyanye n'icyo bise gutsindisha abana b'Abahutu, rikavuga muri aya magambo ngo: turasaba abigisha bose mu mashuri ari mu Rwanda kureka gukomeza gushyigingiza abana b'Abahutu nko ku ngoma ya gikoloniza na Gitutsi. Muri iki gihe hirukanwa Abahutu benshi, nyamara twasanze batabuze ubwenge bwatuma bakomeza. Nyakubahwa Perezida wa Sena, abanyatubero mwese, iyi ngengabitekerezo y'irondabwoko riteye ritya yizweho no muri Kongere ya Parimehutu yemeje manifeste nimero 3 tariki 21 Kamena 1964 yishimira imiterere y'uburezi burobanura bubuza abana b'Abatutsi kwiga. Ibivuga muri aya magambo ngo: Parimehutu ishima n'abaparimehutu b'ukuri ko guhera muri 59 Parimehutu itigeze ihwema kurangiza porogaramu yayo irimo kwinjiza Gahutu mu mashuri yisumbuye. Parimehutu igomba kwirinda ibyayisopanyiriza, izihatira kujijura abaparimehutu, cyane cyane Abanyarwanda ba pariti. Ku munsi w'abakozi ku itariki ya mbere Gicurasi 1967 Perezida Kayibanda yashimangiye iyi politike y'irondabwoko muri aya magambo kubirebana n'uburezi, aho yavuze ngo: aho Gahutu ari hose akaba atarajijuka, birambabaza nkamufasha uko nshoboye kose. Irumvikana ko uyu muntu atari perezida w'igihugu, imyumvire ye ntabwo ari imyumvire y'Ubunyarwanda. Iyi gahunda yanashyizwe mu igenzura ryakozwe n'Inteko Ishinga Amategeko, bibereka ko nta rwego na rumwe rwasigaye rutayishyize mu bikorwa. Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda yakoze ingendo mu mwaka wa 1968. Abadepite bajya mu gihugu hose kugenzura uko uburezi bwifashe n'iyi politike y'irondabwoko, babikorera raporo. Kubirebana n'uburezi, ndafata urugero rw'uko babivuze muri Perefegitura ya Kibuye. Baranditse ngo: abategetsi ba Perefegitura ya Kibuye
twasanze bababajwe nuko abana b'abahutu batarumva akamaro k'amashuri batanayitaho, akaba yaregukiye abatutsi. Ibyo birakomeye, ubutegetsi bwose bukwiye kubikurikirana ndetse bugaha facilité, muvuga korohera, bugaha facilité abahutu kugira ngo binjire ari benshi mu mashuri yisumbuye. Perezida Habyarimana yakomereje kuri iyi politike y'irondabwoko mu mashuri. Mu ijambo yavuze ku itariki ya 1 Kanama 1973, amaze ukwezi kumwe afashe ubutegetsi, ari nabwo yatangaje porogaramu politike ye ku bireba uburezi. Yabivuze muri aya magambo ngo kwemererwa kwinjira mu mashuri yisumbuye bizajya bishingira ku bwoko n'uturere. Iyi politike yongeye gushimangirwa na kongere za MRND zitandukanye nk'izabereye i Kigali ku itariki 17 kugeza kuri 21 Ukuboza 1980 no kuwa 26 kugeza kuri 29 Kamena 1983. Ibyemezo by'izi kongere byashyizwe mu itegeko nimero 14 yo mu mwaka wa 1985 ryageneraga Minisitiri w'Uburezi 5% y'imyanya mu mashuri yisumbuye na kaminuza ngo mu rwego rwo gukosora ahagaragaye ibibazo. Nyamara ibi byakoreshejwe mu gukomeza ikandamiza rishingiye ku irondakarere n'irondabwoko. Tariki ya 1 Kanama 1982 hizihizwaga isabukuru y'imyaka 20 u Rwanda rwari rumaze mu bwigenge. Perezida Habyarimana yagarutse kuri politike y'uburezi, yongera gushimangira irondabwoko muri aya magambo. Leta yitaye cyane ku bibazo byerekeye amashuri. Tumaze kubona ubwigenge, abategetsi b'u Rwanda basanze ari ngombwa gusubira muri politiki yerekeye uburezi bw'igihugu. Politike nshya igamije mbere na mbere kwigisha no kujijura rubanda nyamwinshi. Iyo yavugaga rubanda nyamwinshi yabaga avuga abahutu, ntiyabaga avuga abanyarwanda bose. Muri iki gihe murabikurikira, umuhungu we Jean-Luc Habyarimana yarashishikaye atagatifuza ubutegetsi bwa se, akihanukira abeshya ikirenze icya se muhanuka kose. Yari umuyobozi w'igitangaza wari warashyize imbere intego y'ubumwe, amahoro n'amajyambere. Muri izi ngero nkeya maze gutanga, ubumwe buri hehe mu gihe abana batsindaga ibizami byo kwinjira mu mashuri yisumbuye ariko hakemererwa abo leta ye yashakaga aho gukurikiza amanota? Iyi politike y'irondabwoko rya Habyarimana n'irondakarere byarenganyije cyane abana batagira ingano b'abatutsi. Mfata urugero rumwe. Mu mwaka wa 1981-82 muri perefegitura ya Butare, abatutsi bari batsindiye kujya mu mashuri yisumbuye bari 44, hemerewe 6 gusa. By'umwihariko komine Huye hatsinze abatutsi 21, hemererwa umwana umwe wenyine. N'abahutu bavukaga muri perefegitura zindi zitari Ruhengeri, Gisenyi n'igice cya Byumba bitaga Urukiga, ahavukaga Felicien Kabuga, bagiye bamburwa imyanya mu mashuri igahabwa abo ku Gisenyi na Ruhengeri. Nanone ndabaha urugero rumwe. Mu mwaka wa 1989 perefegitura ya Gisenyi yagombaga kubona imyanya mu mashuri yisumbuye 649 hakurikijwe umubare w'abaturage, kuko nicyo bavugaga ko bashingiraho. Ariko Minisiteri y'Uburezi yahaye perefegitura ya Gisenyi imyanya 1045, bivuze ko barengejeho 396. Perefegitura ya Butare yagombaga kubona imyanya 836, ihabwa 696, bivuze ko babatwaye imyanya 140. Iyi myanya rero bamburaga izindi perefegitura, niyo leta Habyarimana yahaga akarere ke, ni nacyo yitaga politike y'irenganiza ry'uturere, nyamara bigaragaramo irondakarere rikabije. Ku kibazo rero kirebana no kwanga gucyura impunzi z'abanyarwanda, ubu nafashe ingingo zimwe na zimwe zerekana uburyo iyi politike yahozeho
yari yarashenye ubumwe bw'abanyarwanda ku buryo burenze kamere. Kubera rero n'ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda, nyinshi muri bo bari abatutsi. Tariki ya 8 Kamena 1961, izi mpunzi zari zimaze imyaka hafi 3 zihunze. Icyo gihe Minisiteri y'Ubucamanza yashyizeho amabwiriza ategeka inzego za leta gutanga imitungo yasizwe n'impunzi. Aya mabwiriza ya Minisiteri y'Ubucamanza yakurikiwe n'iteka rya Perezida Kayibanda ryo ku itariki 26 Gashyantare 1966 ryerekeye impunzi, rizikumira kugaruka mu gihugu kandi ritegeka gutanga imitungo basize mu Rwanda, rikanabashinyagurira rivuga ngo kuba barahunze nibo babyiteye. Reka mbasomera agace k'ingingo byanditsemo ngo umuntu wese wari warahunze iyo agarutse ntashobora na gusa kuregera amasambu yaratuyemo cyangwa ayo yahingaga mbere, niba ayo masambu yarahawe abandi baturage cyangwa se hari ikindi leta n'ubutegetsi bwa komine byayageneye. Mu gihe basigaga ibintu byabo byaba ibyimurwa n'ibitimurwa, bene byo nibo batumye byandagara. Nta wishingiye uguhunga kwabo kwatewe n'ubwoba cyangwa ibikangisho. Abategetsi bari ubu ntibashobora na rimwe kwishingira ingaruka z'uko guhunga. Abategetsi bose basabwe gukurikiza ibikubiye muri iri teka. Ba minisitiri b'ubutegetsi bw'igihugu n'uw'ingabo na polisi bategeka ba perefe kujya bashakisha impunzi zigarutse mu Rwanda bakazisubiza mu mahanga, kandi imitungo yabo igatangwa bakayibura batyo. Mfate nanone ingero ebyiri. Ku itariki 22 Nyakanga 1963, perefe wa Kibungo Elia Kamonyo yanditse ibaruwa igenewe ba burugumesitiri bose ba perefetura ya Kibungo abategeka gutanga imitungo y'impunzi muri aya magambo. Ati nkurikije ibaruwa yanjye nimero 599 yo kuri 20 Kamena 1963, ndakumenyesha ko kuva icyo gihe kugeza ubu ufite ibyangombwa byose kugira ngo ushobore gutanga imitungo y'impunzi. Kubera iyo mpamvu rero ngutegetse gutanga ibyo bintu ufatanyije n'abajyanama bo muri buri komine yawe. Ikitonderwa, ibyo muzatanga byose bigomba gukorerwa inyandiko mvugo, mukabisinyira hamwe n'abajyanama, bikabikwa mu biro bya komine, nanjye mukanyohereza kopi. Mbategetse gutanga ibyo bintu by'impunzi mukibona uru rwandiko, ni mu bitange mwitinya. Izo mpunzi nizigaruka muzazohereza iwanjye, nishimiye umwete muzabikorana. Amazu n'amasambu by'impunzi z'abatutsi yaratanzwe muri ubwo buryo, ahabwa abaturage b'abahutu. Hasigara ikibazo cy'inka, nazo leta igena uko zigomba gutangwa, nk'uko bigaragazwa n'indi baruwa nanone ngiye gutangaho urugero yo ku itariki 3 Nyakanga 1964 ya perefe wa Kibungo Claudiane Gatwa Buyenge, yanditse asaba ba burugumesitiri bose ko bakimara kuyisoma bahita bagurisha inka zasizwe n'abatutsi bahunze igihugu, bakazanamugezaho igiciro buri nka yagurishijwe. Haje kuvuka ikibazo cy'abishyuje kuba bararagiye izo nka kuva bene zo bahunga, bituma perefe Gatwa Buyenge yandika indi baruwa ku itariki 14 Nyakanga 1964 abwira ba burugumesitiri ibizakurikizwa. Abivuga muri aya magambo ati: abaragiye inka zikamwa nta gihembo bagomba guhabwa. Abasigaranye inka zidakamwa bazahembwa igihembo perefe na burugumesitiri bazabagenera. Habyarimana ageze ku butegetsi, kimwe mu byemezo bya mbere yafashe ni ugushyigikira aya mabwiriza ya Kayibanda yatotezaga abatutsi ku mitungo yabo no ku gihugu. Yabisohoye mu mabwiriza yo ku itariki 25 z'ukwa 10 1973, amaze amezi 3 ku butegetsi. Abyandika neza nk'uko Kayibanda yari yarabyanditse ati: ibintu byatawe n'abatutsi bahunga biba bitakigira nyirabyo, bihinduka inkunga ya leta. Ibyo bintu bigomba gufatwa bigashyirwa mu maboko ya komine. Nta wishingiye guhunga kwabo kwatewe n'ubwoba cyangwa ibikangisho. Abategetsi bari ubu ntibashobora na rimwe kwishingira ingaruka z'uko guhunga. Ngaho aho u Rwanda rwari rwarageze.
n'impunzi yageragezaga kugaruka mu Rwanda gusura ababyeyi n'abavandimwe be rwihishwa yarameneshwaga. Ndabaha urugero rumwe rw'ibaruwa yo ku itariki 18 Kanama 16 Kanama 1985 yanditswe n'umuyobozi wari ushinzwe abinjira n'abasohoka muri perefegitura ya Gitarama, igaragaramo icyemezo cyafatiwe umwana witwaga Bisamaza wari wagarutse muri komine Mushubati avuye muri Zaire aho yari yarahungiye hamwe n'ababyeyi be. Iyo baruwa iteye itya: Militant Burugumesitiri wa komine Mushubati, nkurikije urwandiko rwawe rwo ku itariki 13 Kanama 1985 runyoherereza uwitwa Bisamaza Nyabirungu waje muri komine aturutse muri Zaire aho yahunganye n'ababyeyi be mu mwaka wa 1973, akaba yaragarutse aje gusura sekuru witwa Terera Berikimasi utuye muri segiteri Karama. Ndakumenyesha ko uyu Bisamaza atemerewe kuba muri komine ndetse no mu Rwanda hose. Kubera iyo mpamvu mvuze haruguru, usabwe kubahiriza iki cyemezo namufatiye wifashishije umujyanama wa segiteri Karama, ukazatumenyesha igihe yagendeye kuko agomba kuba atakiri mu Rwanda ku itariki 17 Kanama 1985. Ugire imirimo myiza. Biravuga ko uyu musore yahawe iminsi 5 yo kuba yavuye mu Rwanda agasubira muri Zaire kandi ari umunyarwanda wuzuye. Mu mwaka wa 1968 Musenyeri Bigirumwami wayoboraga Diocese ya Nyundo yasabiye pasiporo umupadiri we w'umututsi witwaga Padiri Kayiranga Prudence. Leta irayimwima, ndetse Minisitiri w'Ingabo na Polisi ari nawe warushinzwe ibijyanye na immigration Juvenal Habyarimana, icyo gihe yarafite ipeti rya Lieutenant Colonel, yanditse ibaruwa ibihakana muri aya magambo yimana pasiporo ati: uwo mupadiri ntakwiye pasiporo kuko ababyeyi be ari impunzi mu mahanga, kuko kandi uwo mupadiri aramutse agiye Bukavu yatera inkunga abarwanya leta y'u Rwanda. Aramutse asohotse mu gihugu, abatutsi bize barushaho kugira ingufu zo kurwanya u Rwanda. Tariki 26 Nyakanga 1986 komite nyobozi y'ishyaka ryari ku butegetsi rya MRND yemeje bidasubirwaho iyo politike yakandamizaga impunzi, izibuza uburenganzira ku gihugu, inazibuza uburenganzira ku mitungo yasigaye mu gihugu. Komite nyobozi ya MRND yafashe icyemezo kivuga ngo u Rwanda rufite umutwaro uremereye wo kugira abaturage biyongera ubutitsa. Nta wakwirengagiza ko ubwiyongere butubya umurima, ku Rwanda rudafite umutungo kamere wakomokaho akazi. Nta wakwirengagiza imbaraga nke rwifitiye zo kubonera abana barwo amashuri. Kubera izo mpamvu u Rwanda ntirwakwirarira ngo rwiyemeze kubona abandi bakwiyongeraho bitewe n'itahuka ry'impunzi za kivunge, kubera ibibatunga byaba intandaro y'izindi nkeke. Njya mbona bihandagaza bakavuga yuko Habyarimana atigeze abuza impunzi z'abatutsi gutaha. Ngira ngo iki cyemezo cyonyine muri byinshi bihari kirabumvisha politike uyu muntu na leta ye bagenderagaho. Kubera ibi rero ntibyahagarariye ahangaha, hanashyizweho politike yiswe politike yo gutsemba abatutsi, itangira mu mwaka wa 1959 kandi yitwa gutyo. Tariki ya mbere Ukwakira 1959 Parmehutu yashinze ikinyamakuru cyayo cyitwaga Jya Mbere, cyanditse inyandiko nyinshi z'ubukangurambaga bw'iyo politike yo gutsemba. Ndabaha urugero rumwe. Jya Mbere nimero ya 3 yanditswe ku itariki 27 Ugushyingo 1959 yaranditse ngo niba abatutsi bakomeje guturana n'abahutu bazatsembwa. Jya Mbere nimero ya 7 yasohotse ku itariki 17 Mata 1960 irandika ngo Parmehutu ni umutwe wavutse wo kurenganura gahutu. Tariki 28 Mutarama 1964
Perezida Kayibanda yavugiye kuri Radio Rwanda ko abatutsi bazakorerwa imperuka yise ko yihuse cyangwa y'uruyengeyenge. Ntibyaheze mu magambo kuko mu Kuboza 1963 mu gihe cy'ibyumweru bibiri abatutsi bakorewe jenoside yeruye cyane cyane mu yahoze ari prefectura ya Gikongoro yishwemo abarenga 15,000 kandi amahanga atangaza ko ari jenoside. Navubaha tariki enye Mata 1994 mu birori byo kwizihiza umunsi mukuru w'igihugu cya Senegal, Colonel Bagosora wari umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'Ingabo z'Igihugu akaba yararwanyaga ku buryo bukomeye amasezerano y'amahoro ya Arusha, yabwiye abari bitabiriye ibyo birori ko igisubizo kimwe rukumbi gishoboka ku Rwanda ari ugutsemba abatutsi. Mu bantu bari bahari bemeje ayo magambo ya Bagosora mu buhamya batanze mu rukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda no mu nyandiko zitandukanye harimo General Romeo Dallaire wayoboraga ingabo za Minuar mu Rwanda, harimo Jacques Roger Bobo wari uhagarariye umuryango w'abibumbye mu Rwanda, harimo kandi Colonel Luc Marshal w'umubirigi wari wungirije Dallaire ayoboye n'ingabo z'ububirigi zari muri Minuar. Tariki 17 Gashyantare 1994 Perezida Habyarimana yayoboye inama y'abayobozi bakuru ba gendarmerie y'igihugu yayoborwaga icyo gihe na General Augustin Ndirimana. Iyo nama yabereye hano inyuma yacu muri hoteli ye yitwaga Rebero Horizon, ni inyuma y'iri hema. Dore icyo Habyarimana yavuze icyo gihe, ati FPR iramutse itangiye intambara dufite umushinga wo kwita ku byitso byayo. Aya magambo ya Habyarimana yarumvikanaga, icyo yitaga kwita ku byitso kwari ukuvuga kwica abatutsi ndetse n'abahutu batari bashyigikiye umugambi wa jenoside, barimo aba banyapolitike twibukira hano ku Irebero ndetse n'abandi bari ahirya no hino mu gihugu. Mu mwaka wa 1992 hari abayoboke bakuru ba MRND babonye ko iryo shyaka rigeze habi mu gushyira mu bikorwa umugambi wa jenoside no kuwutegura, bikuriramo akabo karenge bayisezeramo babyandikira Habyarimana. Habanje Depite Venantia Kabageni wandikiye Habyarimana tariki 14 Mata 1992 asezera mu ishyaka, akurikirwa na Christophe Mfizi tariki 15 Kanama 1992 ndetse na Professeur Jean Gualbert Rumia wari muri komite nyobozi y'igihugu yasezeye tariki 14 Ugushyingo 1992. Kabageni na Rumia bishwe muri jenoside, bari mu banyapolitike twibukira hano ku Irebero. Mfizi we aracyariho kandi turamwifuriza kuramba. Christophe Mfizi mu ibaruwa yanditse asezera yise ikiguri nunga izwi mu izina ry'igifaransa rya Réseau Zéro ku itariki 15 Kanama 1992, hari amagambo yabwiye Habyarimana ngira ngo nsubiremo kuko akwiye gufasha buri wese gutekereza. Yamwandikiye ati: Nyakubahwa Perezida, mbagejejeho umunezero wo kuva mu ishyaka rya MRND. Muri make rero ibya MRND n'urwijiji, ngiye gushaka ijuru rikeye. None se ko mu Rwanda inkuba zesa impande zose ngo rwiyuburure, rwambara umwenda utagira ikiremo, ugira ngo ruzemera ubutegetsi bw'injumbure? Gushyamiranya amoko n'uturere ngo kuko byigeze kugira akamaro nta kongera kubishingiraho mu kuyobora u Rwanda, ntiruzemera abarusubiza inyuma bahinga injumbure. Sinabona uko shyigikira ibyo. Mperutse kwiyumvira inshuro byibura ebyiri bamwe mu bayobozi ba MRND babyinirira inkora amaraso n'abasahuzi, baboshya no kongera kurenga ku mategeko nkana. Abo bayobozi ishyaka nta gihano ryabahaye. Niyemeje rero kugusezeraho Nyakubahwa Perezida ngo mve muri icyo gihu kibuditse muri MRND. Ngaho rabeho ngusumbije igihugu naba nguye mu buja biragatsindwa. Undi wari ukomeye muri MRND namubabwiye wasezeye na muri ayo magambo ni Rumia, ariko aba bantu icyo navuga nuko babaye abantu b'intwari cyane. Muri icyo gihe hari ibikomerezwa byinshi bya MRND byoherezwaga muri prefectura bavukagamo gukora ubukangurambaga bwa jenoside.
yego wamenyekanye ni Leo Mugesera muri disikuru rutwitsi muzi yavugiye ku Kabaya muri Ngororero tariki 22 Ugushyingo 1902, ariko hari n'abandi nk'Ibutare hari abadepite babiri bahavuka. Bernadette Mukarurangwa wavukaga mu yahoze ari komine Ndora aho Perezida Sindikubwabo Theodore nawe yavukaga. Hari depite Laurent Baravuga wavukaga muri komine yitwa Kigembe mu karere ka Huye. Aba bombi boherejwe i Butare guhera mu mwaka wa 1992 mu bukangurambaga bw'urwango. Hari inama aba badepite bombi bakoresheje tariki 8 Werurwe 1992. Depite Baravuga ayikoresha iwabo muri komine Kigembe muri segiteri ya Kigali, asaba abaraho bose gukora ibi bikurikira: gufata imipanga, imiheto n'amacumu bagatangira bagahiga abatari muri MRND bose badakangwa n'amaduka n'imihoro. Gufata amacumu murabyumva. Ingingo ya kabiri ngira muvugeho ndangiza nigaragaza ko kuva amashyaka ya politiki yemererwa gushingwa guhera mu mwaka wa 1991 hagiyeho amashyaka 19. Iyo urebye intego z'ayo mashyaka yose nta nimwe mbi uko yanditse, ndetse nyinshi zahurizaga ku bumwe bw'abanyarwanda, ariko ni make yashyize mu bikorwa politiki y'ubumwe bw'abanyarwanda nyakuri. Mpereye kuri MRND nabivuzeho, intego yaryo yari ubumwe, amahoro n'amajyambere, ariko nta bumwe n'amahoro MRND yubahirije. Abari abakuru bayo Mateo Ngirumpatse na Edouard Karemera murabizi ko bakatiwe burundu igihano cya burundu n'urukiko mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda. MRND yakanguriye ikorwa rya jenoside, yarwanyije amasezerano y'amahoro yarusha, yarwanyije FPR n'abatutsi bitwa ibyitso, bitwa abanzi b'u Rwanda, bitwa inyangarwanda, ikangurira abahutu kwishyira hamwe bakayirwanya. Duhereye ku bukangurambaga bw'ikinyamakuru Kangura cyari cyarashinzwe n'ubuyobozi bwa MRND guhera kuri nimero ya 10 yo mu Kuboza 1990 yatangarijwe amategeko 10 y'abahutu. Buri nimero yacyo yabaga kuri page ya mbere ifite inyandiko nini ivuga ku ntego ya Kangura muri aya magambo ngo ni ijwi rigamije gukangura no kurengera rubanda nyamwinshi. Tariki 12 Mata 1994 muri jenoside hagati, Karamira Frodoir mumbabarire wari muri MDR Power yavugiye kuri Radio Rwanda ko intambara ireba buri wese. Ubwo ni jenoside yavugaga. Akaba yarabisubiyemo inshuro nyinshi mu byumweru byakurikiyeho. Yasabye abahutu kudasubirana mu bwabo, ahubwo ko bagomba gufatanya n'ingabo n'interahamwe n'impuzamugambi mu kurangiza akazi. Ayo yari amabwiriza yarebaga cyane cyane abayoboke ba MDR Power, abasaba kwibagirwa amacakubiri ari hagati ya MRND na CDR, amacakubiri hagati ya MDR, MRND na CDR, abasaba kwifatanya bakishyira hamwe muri Hutu Power nk'uko yari bivuze muri 1993 bagahiga abatutsi. Uwo munsi Radio Rwanda yanasohoye itangazo riturutse muri Minisiteri y'Ingabo ryavugaga ngo nta macakubiri agomba kuba mu ngabo no mu bahutu muri rusange. Abasirikare, abajandarume n'abanyarwanda bose bafashe icyemezo cyo kurwanya umwanzi wabo. Bose baramuzi, umwanzi aracyari wa wundi, umwe washatse kugarura ingoma ya cyami yatsinzwe. Uwo bavugaga n'umututsi. MRND yashishikarije interahamwe gukora jenoside bitari mu kwihintwara gusa, ahubwo no kwishyigikira ibinyujije mu matangazo yasohoraga kuri Radio Rwanda no kuri RTRM. Urugero rw'itangazo ryo ku itariki 23 Mata 1994 ryavugaga ngo ubuyobozi bwa MRND burashimira urubyiruko rwa MRND, interahamwe n'abagize komite y'interahamwe ku rwego rw'igihugu ukuntu bakomeje gufatanya n'abaturage mu gutera inkunga ingabo z'igihugu bakumira umwanzi ukomeje kwemeza ko icyagamije ari ugutsemba abanyarwanda bose. Imigambi mibisha ya FPR n'iterabwoba ryayo ntibigomba guca urubyiruko rwacu intege ku mugambi mwiza biyemeje ukumbatira umutekano baharanira amahoro n'ituze mu Baturarwanda bose.
gutahura no kwamagana umwanzi aho ari hose ni ngombwa. Aya magambo ntagira watera urujijo, arumvikana cyane. Nabivuze bita umwanzi n'umututsi, icyo rero bavugaga mu gushyira imbaraga mu guhiga umwanzi no kumuhashya kwari gukora jenoside no kuyihutisha. Nyakubahwa Perezida wa Sena, ibi bya MDR byo gushinga politike, kugarura politike ishingiye ku irondabwoko, kugarura ishyaka ryayo igihe itegeko nshinga ryo muri Kamena 1991 ryabyemeraga. MDR yatangiye kugira ngo ishobore kwivugurura no kubyuka, yashyizeho komisiyo 6 zo kwiga uko igomba gukora. Komisiyo ya mbere yari komisiyo y'ubushakashatsi na gahunda yayoborwaga na Dr. Dismas Nsengiyaremye. Komisiyo ya kabiri yari komisiyo y'imibereho myiza n'amategeko yayoborwaga na Maître Matunguru Sylvestre. Komisiyo ya gatatu yari itangazamakuru n'ubukangurambaga yayoborwaga na Eliezer Niyitegeka. Komisiyo ya kane yari komisiyo y'imari yayoborwaga na Yohani Kambanda. Komisiyo ya gatanu yari y'ububanyi n'amahanga yayoborwaga na Faustin Twagiramungu. Komisiyo ya gatandatu yari ishinzwe politike yayoborwaga na Tadeyo Bagaragaza. Buri komisiyo yari igizwe n'abantu 10, ni ukuvuga ko zose zari igizwe n'abantu 60. Tadeyo Bagaragaza ni nawe wari perezida w'iyi komite yo gushinga MDR bitaga Comité National pour la relance et la rénovation du MDR. Yari igizwe n'abantu 33, buri perefegitura igahagarirwa n'abantu 3. Inama rero yarateranye yo gushingira ishyaka kurigarura. Tadeyo Bagaragaza agaragaza uko igomba gushingira muri aya magambo. Ati intumwa zacu zagiye muri komine zose hose mu gihugu basobanura ko uyu munsi twahuye hano ugenewe gushyira umukono ku mategeko shingiro statut y'ishyaka rya MDR, kugira ngo ishyaka ryacu ryashinzwe na nyakubahwa Perezida Kayibanda Gregoire na bagenzi be ryongere ribeho, ritanga ibisubizo n'icyerekezo cy'ibihe turimo. Nsabye abateraniye muri iyi nama gufata umunota wo kwibuka abarwanashyaka bo kwikubitiro, harimo benshi bazize kwitangira urugamba rwa rubanda nyamwinshi. Aya mategeko shingiro yateguwe mu buryo bwo gukomeza umurongo usanzwe w'ishyaka, bashyira no mu gifaransa ngo ni esprit de continuité. Ni ukuvuga rero ko MDR twabonye igaruka muri 1991 yaje mu by'ukuri ari MDR Parmehutu n'abanyuriyemo mu ncamake ya Kayibanda yemezaga ko igihugu ari icy'agahutu. Bagaragaza yewe yaranabyivugiye, akomeza bivuga muri aya magambo ati twashoboraga gusinyisha gusa aya mategeko shingiro abagize komite y'itangizwa rya MDR, ariko kuko ishyaka ryacu ari ishyaka rya rubanda rifite intego yo kurengera rubanda nyamwinshi masse populaire, byari ngombwa cyane ko haza intumwa zivuye mu bice byose na komine zose z'igihugu zikitabira uyu muhango. Nabivuze ko iyi mvugo ishyaka rya rubanda nyamwinshi byasobanuraga ishyaka ry'abahutu, ntabwo byavugaga ishyaka ry'abanyarwanda bose. Ndetse Dismas Nsengiyaremye yarabishimangiye ku itariki 25 Nzeri 1991 mu ijambo yagejeje ku bayoboke ba MDR ku munsi wa kamarampaka bari bateraniye muri Stade Amahoro i Remera, ababwira ati ishyaka MDR rimaze imyaka 18 mu bwiherero, bigarukanye intego idakuka yo gusubiza ubutegetsi mu maboko ya rubanda. Bamuha amashyi y'urufaya. Umunsi wa none tariki 25 Nzeri ni umunsi w'ibyishimo, ni umunsi u Rwanda rwose rwibukaho imyaka 30 ingoma ya cyami na gikolonize bisezerewe mu Rwanda. Ni umunsi wa kamarampaka koko u Rwanda rwavuye ibuzimu rugibuntu. Iyi mitingi ya MDR yatangijwe n'indirimbo ya Parmehutu yitwaga Turatsinze, ivuga ngo gahuta aho uri hose cyo vuza impundu, impaka zirashize, Rwanda ibonye beneyo, gahuta uganza nta mpaka, turatsinze kamarampaka parti zose zifuje ihariwe Parmehutu. Birerekana mu by'ukuri ko MDR yabeshyaga ko ivuguruye, mu by'ukuri nta mivugururire mizima yazanye, ahubwo yakomeje kurangwa n'ubuparmehutu bwa Kayibanda na bagenzi be. Ni nayo mpamvu hari ababiteragamo urwenya bakavuga ko ari MDR ivuruguse. Tuvanye mu masomo kirero.
Icyambere ni ngombwa kwigisha neza urubyiruko rwo mu mitwe ya politike muhagarariye, bakamenya aya mateka, bikabarinda kuyoba, ahubwo bagakora politike ihuza abanyarwanda, ishyigikira ubumwe bw'abanyarwanda, irinda u Rwanda kuzongera kurohama mu ivangura iryo ari ryo ryose. Icya kabiri, urubyiruko rugomba gusobanukirwa ko bagomba kwitondera imvugo z'urwango zikiri mu banyapolitike babi ba kera bakuriye mu irondabwoko ryemezaga ko igihugu atari cy'abanyarwanda bose, bakaba ari naryo bakoresha muri politike yabo. Iri rondabwoko ryabyariye benshi muri bo urwango rukibakurikiranye na n'ubu. Urugero ni Anastase Gasana wabaye ministre, akaba no mu mashyaka yombi MRND na MDR, ari mu nzego z'ubuyobozi bwayo. Tariki 30 Ukuboza umwaka 2025, ejo bundi yanditse inyandiko kuri Facebook y'urwango rubi ku Batutsi, avuga gutya ngo nta kizira mu Gitutsi da, abahungu bakorana imibonano mpuzabitsina na bashiki babo, abakobwa na base. Ibi ni kimwe muri byinshi biranga Abatutsi ariko bitaba mu Bahutu. Muri byinshi bitandukanye amoko yombi, Abatutsi n'Abahutu harimo n'ibi. Mwumve aka kaga kandikwa n'umuntu wabaye minisitiri imyaka myinshi, akaba ambasaderi, akaba ngubu ari ku mbuga nkoranyambaga yita umunyapolitiki. Dukwiye rero kuzirikana iteka ko abanyapolitike b'ubu tugomba kwigira kuri aya mateka, tugaharanira ishema ry'igihugu n'ubuyobozi bwacyo, tugafatanya kubaka ubumwe bw'abanyarwanda binyuze mu kwemera ukuri kw'amateka, kuko ari cyo gisubizo cyonyine cy'ubuzima bw'igihugu cyacu. Ntitwakubaka ubumwe tutabanje kumenya icyabushenye n'ababushenye, kuko ari byo bifasha kuburinda no kurinda igihugu gusubira mu ngengabitekerezo y'irondabwoko, irondakarere nk'iyaranze leta Habyarimana yateguye jenoside yakorewe Abatutsi. Dukomeze kwibuka abanyapolitike beza, twigira ku ndangagaciro na kirazira byabaranze, dukomeza kurinda ubumwe bwacu hashingiwe ku kuri kw'amateka yabushenye n'imbaraga byasabye kugira ngo FPR Inkotanyi ibudusubize. Murakoze, mugira umunsi mwiza.